Birasa neza, ariko burya kwitungira amafaranga yawe biba akarusho. Aho ngaho rwose tuba turi kumwe, kuko buriya nubwo mwita papa cyangwa nkamwita mama, nahoze ndi umukozi nubwo bangiriye neza, ariko haramutse haje nk'amafaranga, umuntu wanjye bimeze gutya. Turuzi rero burya ari byiza, burya si nyoko. Ntabwo ari mama rwose. Ah, ariko disi yari umubyeyi mwiza, yagufataga neza pe. Niyo mpamvu nyine banamfashe bakanjyana ku ishuri nkaba meze neza gutya. Ariko nanjye urabona ko ntaribi. Ariko we ntabwo nakwizera neza. Oya, nyizera, nyizera, nyizera. Icyo napfaga ni kiriya gusa. Tugushe ku ntego Sibyo? y'amafaranga uri bumpe. Ibyo byo kukwizera bizaza nyuma. Nkurikije uburemere bw'ikibazo kiriho, ariko si ubundi wowe ubona naguhangaye? Si nka miliyoni 20 se buriya? Reka, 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 20, nta 20. Utampaye miliyoni 20 ntacyo twavugana. Oya, umva, tugendane neza, zishobora no kuzageramo bitewe n'uburyo nyine tuzajya tugenda Kwica umuntu. ko bigenda Rega bihinduka. buriya nanjye mbitse amabanga menshi ku mutima, rero ntagiye mbona amafaranga menshi nta kuntu nazabaho. Rega, Ntabaho. ariko rero menshi guhita uyatangirana nabyo ntabwo bibaho. Urabona na so ni umucuruzi, sibyo? N'abandi bafite amafaranga ujya ubona ntabwo bahise bayagira gutyo denku, ntabwo. Biterwa n'ubwo Bigenda n'uburyo buhoro buhoro. bayabonyemo, ariko kubera ko nyifite ubwenge n'amatwi akora neza, niyo mpamvu nyabona mu buryo bwihuse. Oya, ntayo, ariko ntikizatuma mbese uzageraho, ariko kuyabonera rimwe ho rwose. Reka tugendane, sibyo? Kandi ugenze neza, ugenze gahoro, nubwo nanamwishe ariko mfite amafaranga. Ubibyigamba ngambwira yo. Maze rero kubera ko tuzajya tugumya gukorana, urabona nyine n'ikibazo ni dosiye ivutse, ariko nagusabaga ibanga, ibanga, ibanga. Nzagufata neza nk'umwana nabyaye. Kurusha Gisele? Kurusha Gisele. Buriya byinshi Gisele atanazi. Ubu se ko ubimenye, Gisele ugira ngo arabizi? Ntabyo azi. None rero ndaba nguhaye miliyoni 1, miliyoni 1 ndayizana uyu munsi, kumva, ndayizana uyu munsi. Icyo uzayikoresha ni ikikureba, ariko nifuzaga ko nyine kubera urwego papa arimo, nawe watangira kureba icyo wayakoresha ku buryo uzaba umugabo, sibyo? Oya, basi umpaye miliyoni 2. Ihangane, ihangane, nazo uzazigeza, muzanazirenza. Ubwo uraba wasigaye miliyoni 19. Nta kibazo, nta kibazo. Nta kibazo. Nta kibazo. Ubu ngiye kuyashakisha, ngiye gushaka sheke njye korotira, sibyo? Ndahita nyaguha, ariko mbere ifura. Ndaribika rwose, nzi kuri. Kandi n'ubundi buriya muri bariya bana si wajya kubona ndagukunda cyane. Urankunda, ariko baramuka birenze ibyumweru 2 utarama miliyoni 19 zisigaye. Urabona urukundo Reka nanjye ntabwo ngukunda. Ntabwo nubwo byageramo, ntabwo byageramo. Icyo usabwa ni ibanga. Ndarigira cyane Kandi iyo buriya bigeze ku mafaranga. buriya abana b'abahungu n'abagabo buriya turabemera. Mugira intege nyinshi zo kubika ibanga kurusha abagore. Ariko uri no kundeshya. Turi abasheri. Ni umwana wanjye nkunda cyane. Oya, Sibyo? rwose nta kibazo mama, murabizi nanjye ndabakunda. Sawa Ariko rero. amafaranga nta muntu. Urakoze. Nta mpuhwe, ariko nzayashakisha. Ubona se tutayafite? Icyumweru kimwe tuzaba turangije. Nzaba turangije deal. Uribike, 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 ndakwizeye. Yego namwe, ariko biraterwa n'uko mwitwara. Nditwara neza. Uzabwira bashiki bawe na Gisela, yewe nubwo namwibyariye, uramenye, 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 uramenye. Ko ntabwo wakwifuza ko abimenya Ntabwo agakurikiza ubwiza bwa nyina. Reka, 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 ntabwo. Erega iyo byose Gisela nanabimenye, none se ko ataza muri uru rugo maze kubana na papa wawe? Ntabwo papa wawe rero yarongora umwana we, buriya n'umwana we. Okay, sawa mama, reka manze njye kwitunganya ngira aho. Nyaruka, nyaruka na. Ariko mama, nagenda nagira nubwo iyo miliyoni 1 uyinyemereye, ariko icyumweru kimwe miliyoni 19 zisigaye utazimpaye Wenda ugira zisanga mu ikibazo. gihome cya gereza. Nta kibazo rwose. Sawa, murakoze kuba Ubike umuntu. ibanga, sawa ma. Ubaye umwizerwa cyane. Nta kibazo. Sawa, urakoze. Jya, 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 jya. Ariko ubu nabaye injiji nte koko? Ndicuza kadubira, ariko kadubira nzamuha miliyoni 1 yo kuzana miliyoni 19. Mbese naje kubaka urugo cyangwa naje kurusenya? Reka, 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 nzamuha miliyoni 1 natangira gutera imigeri, nashaka ikinini cy'imbeba, nashaka se ibikombe, nashaka abankuru nziza bakamfasha. Icyo nzi cyo ntazatera bubiri, nawe nzamushoreza azaba yizize. Agomba gufatira miliyoni 1 akambikira ibanga, kandi irahagije, aracyari n'umwana. Ese ubundi azamaze iki? Puh, gira amakenga ko ntazanaho ubugoryi yaba nzamwereka. Mama Gisele we. Ah, unuze. Mwaramutse. Uzana nagushakaga. Mukomere. Muraho neza? Yego. Komera komera. Kumbona witeze izuba ry'isaha se. Cyane karibu. Warizindutse wa. Narizindutse. Ariko se ntubona ko rimaze kugera amahane wakarivuyeho? Narizindutse ariko mfite n'ikibazo. Ahubwo nagira nkubaze. Ibintu wambwiraga kuri telefone nijoro wambwiye ngo utambwira kuri telefone kandi warumpamagaye ugahita unkupa ngo urabimbwira ngo nzinduke byari biki? Tuzigiye naguhamagaraga. Naguhamagaye nicaye muri salo. Nta muntu mbona. Siko ndi njyenyine mbese ndi kuguhamagara wowe wenyine. Ndabyumva. Noneho hashize akanya gato numva ikintu nimba ari umusozi nimba ari ukwitsamura ariko ibyo byose byari bikozwe n'umuntu. Ubwo siko mpagurutse ndareba hose ngiye gusanga ryashyana Kadubiri. Kadubiri. Usanga ageze ate? Ziryamye munsi y'intebe. Munsi y'intebe nicayeho. Intebe wicayeho? Na bya bintu byose wari uri kuvuga arabyumva. Birya byose. Karenze umunwa koko. Ariko rero ubwo wabyifashemo ute nyuma yaho? Namusanze. Noneho. Namusanze. Ariko rero ni igikenya icyo ntazi rero. Nimba yarasinziriye. Nimba atarasinziriye. Nanjye byantaye mu rujijo. Kuko nasanze yasinziriye ndanamukangura cyane. Ndamukangura uburyo ngiye gushaka no kumusukaho amazi. Ubona yajyanyweyo anafite ibitotsi byinshi ariko namureba mu jisho nkabona ashobora kuba yari ari maso. Umva rero reka nkubwire. Uzi ibyo bintu bigucitse ari wowe wivuyemo bikajya hanze. Sinkubeshya nakwigarama navuga ko ntaho mbizi. Kere wanyigarama ute? Narinda njye gufungwa ku kangana iki? Roza urabeshya. Nagiye narinda njye gufungwa ari wowe wizize. Harya ubundi buriya bajya bakatira imyaka ingahe? Si nko kwica umuntu, si imyaka 20 ahubwo ni burundu. Nanjye ngo 25. 25 se no gufata ku ngufu. Ni burundu iyo ngiyo, burundu y'umwihariko ahubwo kwica umuntu. Tekereza imyaka mfite na burundu. Nyine wazavamo nyine nawe urabyumva. Ariko rero oya intererana nawe. Njyewe reka nkubwira ari wowe wisise ko ibintu byabaye mu ibanga tukabikora mu ibanga. Tukabyicarana ubwacu bikatubamo. Ni gute wakwicara muri salo ubundi ugashaka kuhavugira ibintu nk'ibyo ngibyo uri mu nzu ziri imbere kuri imbere y'aba bana bangana gutya? Ubundi ni ubwa mbere bibayeho. Ni ubwa mbere nyine umuntu arizira, ni ubwa mbere nyine, nibwo bwa mbere se. Rimwe gusa koko. Ubundi iteka ryose bajya babivuga umuntu agira uruhare mu rupfu rwe. Ariko rero ntabwo umutima uri kundya. Ntabwo umutima undya. Wakoze iki rero kikwereka ko umutima utari kukurya? Wenda cyavuga ati mfite icyizere kijyanye n'iki, niki wamukoreye cyangwa niki wamubwiye. Impamvu umutima utandya namukanze pe, ndamukanga. Mbese ko mukanga urabona uriya mwana ari umwana wakangwa n'ubundi ibyo yumvishe bikaba muri we iteka ryose. Kandi ari na nyina ati urumva wakora ibintu nk'ibyo imbere y'uwo muntu arakwiyumviye, nyina wamwibyariye, ubwo urumva ibyo bintu byamubamo iteka ryose. Afite bashiki be kandi barakuze baciye ubwenge kandi bo baravuze ngo mpaka bazakurikirana bazamenya uruhare rw'umuntu wishimye. Kandi buriya abana b'imfubyi bagira ubwenge. Batagira ubwenge n'ubundi bajya bavuga ngo umutima w'imfubyi watanze umutwe kumera imvi. None wakabimenya. Urumva nubwo ufite imyaka ingana itya ushobora kuba wandusha ubwenge bikomeye cyane. Urumva ariko nta nicyo binambwiye. Icy'ingenzi ni uko urugo narusezeranyemo uko byagenda kose, yewe nuko byanaba byo. Nta masezerano rero ufite yaruta aba bana mbona baba hano. Papa wabo ari wo mugabo wanjye wamaze gusezerana ivangamutungo risesuye kandi afite amafaranga nk'amavunja ku mutindi. Mwasezeranye ivangamutungo birumvikana, ariko noneho ibaze nyine amenye yuko ari we wagize uruhare mu rupfu rw'umugore we kugira ngo urwinjiremo. Nyuma yaho se urabona iryo vangamutungo n'ayo masezerano byamurutira abana cyangwa umugore we wa mbere. Ariko nduzi ibintu njya mukorera. Ibyo umukorera ibyo byose bimenyekanye. Ikibazo ntibimenyekanye. Arambwira tumve. Ariko ubundi kuki ubu ntari narakubonye kera. Atinya kugendera. Nta nubwo yigeze anshimisha atya, nta nubwo yigeze mpaka atya, mbese aranyemera. Ikibazo rero ni abo bana noneho. Ubundi tukiri aho. Ubundi ni ikihe cyizere umuntu yabiha by'uko ibyo bintu umwana yumvishe bitazajya hanze bikamenyekana? Wamukoreye iki, cyangwa se wenda habaye iki? Wamubwije ukuri ko ibyabaye byose, cyangwa hari uburyo wenda wamujyanye ku ruhande muraganira, ugira icyo umubwira nyine, ugira icyo umutangariza? Kadubiri se? Nankanzwe yuko ari nyina. Kadubiri rero nanjye byantaye mu rujijo, ariko ikigaragara cyo ukurikije nuko nakuvugishaga, mbona ashobora kuba yabyumvishe. Ntubigendereho ngo Amaze nuko hano hagiye harererwa abana benshi, ngo ubone yuko nawe ari umwana nyine bazanye bakamurera, ariko uriya yari nyina. Noneho rero nkimara gukeka ko ashobora kuba yabyumvishe, no mu jisho rye wabibonaga. Biba bigaragara. Namwicaje, ndamubwira, ndamukanga, ngera gute, ariko bigeze aho aza kunyemerera ko yabyumvishe. Akibikwemerera rero. Inkota yakebye, diyare yayisiza, diyare yayisiza. Shaka abagore buryo koko turi bizeze, siko nta nzi ko nshobora kuba ikikoryo bigeze hariya. Byanya ahubwo birantangaje. Ubwo nagize nti reka mbimubwire byose uko bimeze, mubwize ukuri, nyuma y'ukuri mwemerere n'amafaranga. Ikibazo cy'amafaranga cyo ntacyo tugira muri uru rugo, mwemerere n'amafaranga. Nimara kuyamwemerera. Wamwemereye amafaranga angahe? Nawe anyemerera ibanga. Wamwemereye amafaranga angahe? Ntabwo namwemereye nk'ayawe, cyakora namwemereye miliyoni. Yego ko mana yanjye. Miliyoni? Miliyoni 1, miliyoni 1, kandi nitukomeze kuzakugendana neza nkuko namwe dukorana, nawe nyine najya murebera mwese nagira ndi. Ko mbonera ibanga ryari rya babiri rikaba rigiye kuba irya barindwi. Riragurutse pe. Ayo mafaranga yose ya buri munsi buri munsi. Arahariyo. Nta kibazo cy'amafaranga. Ntacyo pe. Uzi ubwo amafaranga dufite? Ni menshi. Sinakorerwa nyakubwira, ariko ni menshi arahari. Okay, tuzakomeza twirireho gutyo. Ariko nawe ntuzajya wivamo nyine, tuzarya menshi kurenza ayo twakariye mu minsi. Tuzarya menshi byo maze kubona ko hari ahandi igicucu pe. Ariko kubw'amahirwe ashobora kuzambera imfura nkamwe. Nakubera imfura bizaba ari amahire. Twese bizaturinda kujya gereza. Biriya bintu bimenyekanye ntawe utafungwa. Nawe uvuga ngo ufite amasezerano hano muri uru rugo. Icya mbere warujemo uzi uburyo ubuhemu wakoze. Ndetse si wewe wenyine uzi ubuhemu twakoze. Kandi ibimenyetso. None nyuma yaha. Kandi ibimenyetso. Tuzindutse ku kazuba ka mu gitondo nuko uzajya baritwirizaho bukira. Kubera ko rero dufite amafaranga, ungiye gushaka amafaranga menshi. Nzaza nshaka uburyo ngira inyoturiya mugabo. Menshi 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 ku buryo n'ibinababyo zashakamo umwavoka atuburanire. Kandi nawe namuhaye amafaranga ndumva uzabigira nk'inkuru, mbega kari nk'ibintu wicaye ukamera nkaho wari urimo uhimbahimba nk'ibintu. Ni ukuri tuzashaka umwavoka, hari umwavoka nzi w'umuhanga ajya aburanira n'abantu bakomeye. Urikumva dukora n'amasezerano, muha amafaranga, sibyo? Ubundi ashake nyine uburyo agore ku rubanza uriya mwana muhindura umusazi. Nuko ibyo nabivamo, ibyo birumvikana, kuko sinshobora kubura amahirwe ari muri uru rugo. Aho ngaho ho wenda uzaba ugishoboye. Uzaba ugishoboye, ariko nawe ukomeze, kuko ngiye gukina ziriya dire. Njye nta kibazo, kuko ntariramva mu kanwa n'ubundi urumva iryo niwe ryiviriye mu kanwa. Urumva ikindi kandi urumva nyine ryagurutse ryabaye, nyine iyo ryarenze umunwa rurushye ihamagara, ariko bigenda bibyongesha rije yo gukurikirana amakuru. Uwo munyuzeho wese mwihagararishwa iruhande, wumva icyo avuga, gurupe y'abantu bari kugenda ugendeshwa inyuma gahoro gahoro, wumva icyo bavuga, sibyo? Noneho ubwo nyine twiyongereye umurimo, ndabahemukiye, ariko ntacyo amafaranga yaratsinze. Ukore kandi ayibonye ntukayajyane mu bagore. Mubipakure mubishyire muri depo, ibindi tuzabivugana ejo. Numara kumwiyegereza maze kukwizera, urumva ko nta kintu azaguhisha, bityo tuzamenya neza uwo bakeka uri inyuma y'urupfu rwa nyina. Ukomeze umukurikirane cyane cyane uzushakisha uburyo uzamukuraho amazina y'abakeka. Mbabarangiye ntuzanemo ibintu byo kureka umushinga papa wanjye, sibyo? Umushinga uri aho ngaho. Umushinga nicyo kintu cyane. Nta mushinga uri aho ngaho uri gusubiza umuntu inyuma mani. Umva kandi waho nabikwiye si ngombwa, icyo nshaka nuko tubikurikirana havuyemo ibyaba mama n'abandi bose. Buriya biragoye kugira ngo buri kintu cyose ndi gutekereza nkimubwire, hari igihe mba mbona atacyumva. Mu mifuka sinifuza kubona y'amaboko cyangwa kubona ababire bikoreye amaboko, ni nk'urubyiruko usanga rukubitwa ibiboko ruzira kwiba inkoko. Ku munwa gushaka amakuru gusa ndayamushakira. Mani kano gashinga ariko ujya ubona uburyo kazadukizamo. Aho ngaho kari kugenda, kari kwinjira fresh wa kintu. Gusa nizere ko ya fomu wayitsimbye neza. Ariko agakobwa mama yazanye aragafasha, niko katumye ibi byose biba n'ubukene turimo.